Ese urashaka gukorera iburayi? Igisubizo nta kindi ni H-World. H-World ni kampani igufasha kubona akazi mu bihugu bitandukanye by'Iburayi, harimo nka Hongiriya, Serbia, Lithuania, Slovakia, Repubulika ya Czech, Croatia, Austria, Poland ndetse n'Ubutaliyani. Tumaze gufasha abarenga 500 tubahuza n'abakoresha bakeneye abakozi bagahabwa akazi. Ku bindi bisobanuro ushobora gusura urubuga rwacu ari rwo www.hworldagents.com cyangwa se ukadusanga aho dukorera. Mu Rwanda dukorera ku Gisimenti, naho i Burundi dukorera Centreville, naho muri Kenya ho dukorera Roysambu i Nairobi. Ushobora kuduhamagara no kuri nimero zikurikira arizo 0782 44 39 13. Ukaba wanaduhamagara kuri 71 74 81 61 cyangwa se ukaduhamagara ku guteranya 254 0742 72 71 10 72. H-World Agents, your bridge to Europe. Uyu munsi wa none tugiye kuganira ku bintu byerekeranye n'ubuzima, ariyo mpamvu nifuza ko buri muntu wese uri kunyumva muri kano kanya agomba kubanza gatuza, kuko kino kiba ari ikintu cy'ingenzi cyane iyo bigeze ku magara yacu cyangwa se ku buzima bwacu. Umwihariko wowe wumva kuri bize ugira n'akazi kenshi cyane, ndagira ngo unyumve neza witonze. Ese waba uzi umunsi mu cyumweru abantu benshi cyangwa se uri kunyumva muri kano kanya ushobora kuzicirwaho n'umutima, cyangwa se amahirwe menshi ahari ari uko uwo munsi w'icyumweru ushobora kwicirwamo n'umutima? Uwo munsi ni kuwa mbere. Kuwa mbere buri muntu wese umurikiye muri kano kanya ubaye uri wicwa n'umutima. Ku munsi wo kuwa mbere niwo munsi haba hari amahirwe menshi cyane yuko umutima ushobora kukwica cyangwa se ukagukubita hasi. Uza amasaha noneho uwo mutima ushobora kugufatira cyangwa se ushobora kugukubitira hasi ukakurangiza kuwa mbere. Ayo masaha ngo ni saa mbiri za mu gitondo, hagati ya saa mbiri na saa tatu. Ayo ni amasaha twese tuba turi kubyuka tutabishaka, twirukanka, twambara, dukubana kugira ngo tujye mu kazi kacu. Kenshi na weekend iki turimo, ibyo twanyweye, uburyo tutarutsemo neza, kuwa mbere twese ni umunsi utuvuna. Uba uri kwirukanka utameze neza, hagati ya saa mbiri na saa tatu za mu gitondo haba hari amahirwe menshi cyangwa se ibyago byinshi by'uko ushobora kuhita ufatwa n'umutima ukagukubita hasi ukaba wakurangiza. Impamvu ndi kuvuga ku mutima ni iki, cyangwa se impamvu ibingibi tugiye kubiganiraho ni iki? Ntabwo uyu munsi tugiye kuganira ku by'indwara y'umutima. Oya, ariko mbere ko dukomeza reka mbanze nkubwire ngo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika buri munsi, nimvuga buri munsi ubyumve, buri munsi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abagera ku 1,900 bapfa bishwe n'indwara y'umutima. Umutima uraza ukahita umufata gutya akikubita hasi, bya bindi bavuga ngo umuntu apfuye urupfu rutunguranye, ngo buriya ngo baramuroze, bya bindi bita urupfu rutunguranye, utari urwaye, utari ugeze uti, bakumva ngo umutima uragukubise ukubise hasi, bagatangira kuvuga ngo ni amarozi. Ikindi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika buri nyuma y'amasegonda 40 hari umuntu uba ufashwe n'umutima, hari umuntu umutima uba ukubise hasi. None buri mwaka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abarenga 165,000 bandura indwara y'umutima. Ubwo iyo ni imibare yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko baba barabibaze bakagira gute, ariko ubwo nubwo wabyumva ko ni ku isi yose, n'inaha birahari. Reka twigarukire none ku byo twari twatangiye tuganiraho uyu munsi wa none. Nimba uri uwicwa n'umutima, umutima ushobora kuguhitana hagati ya saa mbiri na saa tatu za mu gitondo, ndetse ibyago byinshi bikaba ari ku munsi wo kuwa mbere. Uzi none ikindi kintu ngo kibabashe kurushaho, usanga uwo munsi wo kuwa mbere izo saa za saa mbiri z'igitondo nkubwiye uba ufitemo ibyago byo kuba umutima wagukubita hasi uri gukubana wirukanka ujya mu kazi. Abantu hafi ya twese cyangwa se mwese munkurikiye, abenshi muba muri kwirukanka muri kujya mu kazi, akazi mudakunda, muri mujyaho mwinuba. Uramutse urebye neza ubuzima twese ikiremwa muntu turi ku isi, imyaka turama iyo bavuze ngo umuntu yaramye byibura tugereranije guhera ufutse kugeza ugejeje imyaka 80, aho ngaho iyo muri mu myaka 80 ntabwo ari benshi bakunze kuyirenza, cyangwa se n'uyigezemo tuba tuvuga turiya muntu yararambye naho yaragerageje, hageze n'ikimubaho ntabwo tubabara cyane. Ariko ayo ni amahirwe nayo kugira ngo uzageze imyaka 80, kuko ubundi ntabwo dukunze kuyigeza. Noneho buriya nucuzuma neza usigaye ubona ko abantu benshi basigaye batangira gukora bakiri bato, ku myaka 18 umwana aba yaratangiye kwihigira cyangwa se akiga ari n'utundi tuntu akora, apanga gukora, yaba ari izo mbuga nkoranyambaga n'utundi twose, ukabona ko umwana atangiye kujya muri gahunda zo guhiga amafaranga. Wenda duhare ku myaka 20 cyangwa 18 umwana aba yatangiye kugerageza kuba yatangira kwihigira ubuzima cyangwa se kureba utuntu akora twazamufasha. Mu myaka byibura 67 ugiye kwinjira muri 70 nibwo byibura ushobora kuvuga ngo ibintu byo gukora ndabiretse, cyangwa se n'urubyaro rwawe rukubwira ati cara hari ugabanye akazi. Uzi icyo ngicyo icyo bisobanuye? Icyo nashaka kubikubwira ni ukuvuga ngo hafi ubuzima bwawe bwose umara kuri iyi si ubumara uri mu kazi uri gukora,
uri mu kazi uri gukora ubu tuvugana hari nuri kunyumva ari kujya mu kazi cyangwa yicaye mu kazi kabandi ubuzima hafi yawe bwose uzabumara uri gukora iyo mpamvu rero hano ngira ngo mubwire ngo nta kugomba kumara icyo gihe cyose cy'akazi kawe kumara icyo gihe utishimye impamvu kwishima rero tubigarutseho ni iki reka wenda dufata urugero rw'umusore tumwite Claude Claude ni umusore akiga mu mashuri ya secondaire yahoraga avuga ngo sinjye uzabona ndangije secondaire cyangwa se ndangije amashuri yanjye nzabaho nishimye kabisa niko uyu munsi wano umwana wese uri kurangiza secondaire bari gutekereza mu mutwe we cyangwa se umwana uri kurangiza kaminuza icyo kintu kiba kiri mu mutwe ngo nindamuka nambaye ikanzu bakora n'amafeti bagaserebura nindamuka ndangije amashuri nzabaho nishimye cyangwa se nzishimye niko muba mutekereza niko uyu Claude turi kuvuga hano nawe yatekereza Claude yaravuga ati nindangiza amashuri yanjye nzishimye urumva igihe cyose yamaze ari mu mashuri ari kwiga niyo yishimye avuga ati ishuri rirambabaza ntabwo umuntu aba yishimye inzara yo ku ishuri ibibazo byo ku ishuri iki n'iki avuga ati nindangiza kwiga nzaba nishimye igihe cyarageze Claude arangiza kwiga ariko Claude amaze kurangiza kwiga n'ubundi ntabwo yishimye yaba akiga secondaire niyo yishimye avuga ati nindangiza kwiga nzishimye ageze no mu buzima busanzwe arangije amashuri ye nabwo ntabwo yishimye Claude yakomeje kuvuga ati hari nuko ari ubu bushomeri nta kazi mfite ahari nimbona akazi dore narangije kwiga noneho nzishima Claude arakomeza amara igihe atishimye aza kubona akazi ariko amaze no kubona akazi nabwo ntabwo yishimye ibyo bintu nubireba n'ubuzima twese duhuriyeho Claude nabwo amaze kubona akazi nabwo ntabwo yishimye zinduka mu gitondo akora akazi ka bosi bamutuka batamwongeza abo nabo biganye bakorera amafaranga arenza ye yigereranya n'abandi utugu runaka wiyikorera ibi ngibi ngenda cyaraha businza aho urayapurayinga n'ahandi gutyo kandi byitwa ngo yaravugaga ati nimbona akazi nzishima nabwo abonye akazi nago yishima aza no kubona akazi noneho k'inzozi ze kamwe horaga avuga ati mvuye ku kazi k'aya mafaranga nkabona kaya nakwishima kabisa abagakora barakize bakorera ari amafaranga ako kazi nakaza kukabona kamuhemba ayo mafaranga horaga avuga ariko nabwo ntago yishimye Claude Claude noneho nibwo yakomeje kuvuga ati ahari ibu buzima bwo kubaho na ndu umujene nsesagura ntafite urugo nabyo ntago bingira umugabo wuzuye ahari nangirika nshaka ukuntu nashakana n'uriya mukobwa dukundana cyangwa se nshaka umugore tubane ngira umuryango ngira urugo ngira abana ibyo bizanshimisha wenda njye mbona abana bari aho nishime n'urugo n'umugore wanjye nzishima Claude ibyo yarabikoze ashaka umugore ndetse abyara n'abana abyara abana babiri ariko nabwo n'ubundi ntago yishimye Claude ikindi kintu cyamuje mu mutwe none amaze kugira abana ibyishimo ahubwo bisa nk'ibyagabanyutse burundu ahubwo atangira kumera nk'ukorera ibyishimo by'abana be avuga ati abana banjye ngomba gukora cyane batazasa nabi batazambara nabi bataziga mu ishuri ribi abana banjye bazaba abantu b'abagabo nkomeze gore cyane none ibyishimo biragenda birabura kuri Claude neza akuruka ashoboye kugira ngo abana be ababonerere uburere burenze avuga ati abana banjye nimbona bamaze gukura barabaye abagabo baravuye mu rugo baragize ingo zabo nibwo nzishima mvuga nti kandi kuko niko twese tuba dutekereza ababyeyi vuga ati abana nibava hano bakagenda bakajya kwibana nabo barabaye abagabo nibwo nzishima narashyingiye abakobwa banjye nzishima Claude nibwo buzima yakomeje kuba nabwo ntiyishima Claude yarakuze arinda agera mu zabukuru abana bajya kubaka ingo zabo abaho ubuzima bwiza yari yarabahaye barize neza ariko nabwo ntabwo yari yishimye nawe yari amaze gusaza uyu noneho Claude amaze kurangiza akazi ke yaragahagaritse urumva amaze kugera mu zabukuru abana barakuze Claude yatangiye noneho kujya ajya gusenga cyane ni ba basaza nyine na ba bakecuru uhora ubona bajya mu rusengero cyane Claude natangira kujya gusenga cyane noneho Claude baramubaza ati ese Claude kuki usigaye ujya gusenga cyane usigaye wirirwa mu rusengero n'ukubera iki Claude yarasubije ati reka nisengere kuko n'ubundi maze gusaza ngeze mu myaka ya za 80 na 70 na ahari ni nipfira nzabaho nishimye cyangwa se nzishima nimpfa kuko niko byagenze Claude nuko yaje gupfa n'umuntu aza gupfa nyine avuga ati ahari reka nipfire mfire mu mana nsenga ahari byishimo nzabibona nyuma y'ubuzima iyi nkuru tuvuze kuri Claude ntago ari nkuru ya Claude wenyine iyi ni nkuru y'ubuzima bwa buri muntu wese muri kano kanyo nkurikiye ukiga ukibona akazi ibyo byose amafaranga wifuzaga ati ngero no mpembwe n'ibihumbi 500 warabihembwe nago wishimye miliyoni ni wishimye n'ebyiri ni wishimye n'icumi ni wishimye ubuzima bwacu bwa buri munsi twese kirimwe mu rutubayo benshi bagiye barangiza amashuri yabavuga ati nindagiza kwiga nzishimye ariko si ubuko kurishimye ubwo rero hari n'uvuga ati byibura nyigare n'umuntu wangiriraga mu wakanyoherereza udufaranga ubu ngubu birakomeye ese aho uboneye akazi ko avuga ngo nubona akazi uzishima ubu ngubu urishimye wishimiye akazi ukora ese ubonye kandi noneho kakarenzeho wifuza cyangwa kakuzamura mu nzego gukeka ko wakwishima oya
ati ibi byose ntagara amakosa yacu nubwo twese tumeze nk'uyu korode ahubwo ubuzima na systeme twasanze ku isi n'abantu ibyo bagiye batwigisha baradushutse tubayeho turi babantu bavuga ngo ejo nzishima ejo bizaba bimeze neza ukibagirwa kwishima twese niko duteye akazi uri gukora uburi gukora ibyo wamara kubigeraho ibyo warugezeho wenda ngo ubyishimire cyangwa se unabikore wishimye ahubwo ukavuga ngo niba ubwo mbigezeho reka mpite nkora n'ibi none ukira cyo nikibona nzaba nishimye ariko se koko ibyo wagiye byo mbere utekereza ko nubigeraho wabayeho wishimye kugeza ubigezeho unabigezeho ukomeza kwishima cyangwa buri munsi ufite izindi ntego cyangwa se ibintu ushaka kugeraho twese nuko tumeze turi abantu bahora bavuga ngo ejo nzishima ningera kuri ibyo nzaba meze neza none nzaba nishimye hazaba hari gushya meze neza niko duhora iyo mpamvu uyu munsi wa none wonkurikiye tugomba twese kwikuramo ikintu kivuga ngo nimbona inzu none nzaba nishimye nange none hazashya ningera kuri ibi ninca kumugore nimbona kare akazi none nange nzaba nishimye ugasanga nibwo buzima ubayeho nka korode kugeza upfuye ibyo ngibyo tubireke byo kuvuga ngo ejo nzishima ahubwo utangira utekereza uyu munsi wa none uvuge ngo guhera uyu munsi wa none ngomba gutangira kwishima ukanishimira process y'ubuzima uri gucamo buri munsi kugeza ugeze ku byo panze utanabigeraho ubuzima bwawe buri munsi ugahora ugerageza kuba wishimye niyo mpamvu uyu munsi wa none nkubwira ngo ushobora kuba ukora akazi udakunze ariko ako kazi nubwo utagakunze kazane mu rukundo nabo mugakorana bega ukishimire wishimire ibyo ukora naho ukorera mu gihe utegereje kuzabona akazi weho ukunze ku rwego ushaka kandi nabwo nukagera mu ubyishime ikindi nimba uri no mu nzira yo guhiga akazi uri umushomeri cyangwa se bitaragenda neza nabwo ube wishimiye iyo nzira yo kuba uriho yo kuba ufite n'ububasha bwo gukomeza ugashaka ari abantu ubwo bari mu bitaro badafite n'izo mbaraga zo kugahiga cyangwa se zo guhaguruka ngo ku buryo uwo muntu uri mu bitaro umubajije ngo ni iki kintu wifuza yakubwira ngo ntabwo nifuza akazi narwo nifuza amafaranga yakubwira ati ndifuza icyabona mbonye ubuzima magara mazima gusa nkava muri ibi bitaro ugasanga nicyo kintu uwo muntu yifuza niyo mpamvu akubwira ngo tangira wishimire buri hantu hose uri naho ubundi ibyo byose mu gihe udatangiye kwiga kwishima uyu munsi wa none ukishimira ubuzima urimo ntabwo ari ibintu byoroshye ni ibintu ugomba kwihingamo ukishima bikaba ubuzima bwawe bwa buri munsi guhora wishima kuko ibyo wageraho byose utishimye n'ubundi abantu babona ngo umeze neza waragafashe ufite amafaranga ariko ukomeza uwo ushaka n'ibindi birenze ugasanga uruhangayitse nta na rimwe urishimira n'ibyo wagezeho ahubwo ugasanga kugira ngo ubeho wishimiye byibura kuriho cyangwa se na biki wagezeho ugasanga uhora ufite ubwoba bwo kuvuga ngo ubu se nasubira inyuma ubu se ejo noneho nibyanga ugasanga we nibwo ubuzima ubayeho bw'ubwoba bwo kuvuga ati ejo nibyanga ibi nagezeho nabikuba gute bikiyongera nagera ku rwego rw'abakire bagenzi banjye bandi hejuru gute ugasanga nibwo bwoba buhora no kugira ngo wishime uyu munsi wa none ugomba kwicara usi ku buzima bwawe butameze nka filime filime ni ikintu ushobora gusubiza inyuma ushobora gufata pose ugahagarika ushobora kwihutisha ukageza aho ushaka akaba ariho ureba hakuryoheye ntabwo ariko ngo ubuzima bumeze ubuzima bwacu ikintu cya mbere ngo tubanza kumenya neza cyafashe ikiremwamuntu muri rusange twese cyadufasha ni ukubanza ukikuramo ibintu batubeshye muri sosiyete yacu cyangwa muri iyi si tubamo batubeshye mbese ukabanza ugafata ubuzima bwawe ukabushyira mu biganza byawe ukumva ko ari wowe ubukontorora ukiyibagiza ibyo wabwiwe wabeshywe bikubwira ngo gukora cyane amasaha menshi kwihiringa mbega nturuhuke ukavuga ati reka nkomeze nkore cyane ngo nibwo uzabona ngo ibintu bihambaye uzagera ku birenze ibyo byose ukabanza ukamenya ko ari ibigutera siteresi nyinshi cyane ndetse ari ibintu twabeshywe ku buryo ubuzima bwawe bwangiza uri kwisiteresa ukora amasaha menshi kurusha uko wakagombye gufata umwanya ngo uruhuke unishimire ubuzima bwawe impamvu nkubwiye ngo ibyo ngibyo batubeshye ngo tujye dukora cyane uryama amasaha make uruhuke amasaha make ntugakore mbega ngo nibwo wamera neza impamvu mbikubwiye mbihuje na wa mutima twatangiye nkubwira impfu z'umutima ni uko mu bintu bituma umuntu ashobora kuba yagira ikibazo cy'umutima harimo stress harimo kutaruhuka neza kutaryama amasaha meza ashoboka ngo uryame uruhuke ugahora wumva ngo ndakora amafatayimu ngo banyongerere amafaranga ngo fatayimu yo ku kazi ngo bayihembera menshi ugasanga umuntu ntagashaka kuruhuka ntagashaka kwirinda stress ngo abanze atuze yumve ko n'ubundi ibyo by'isi ntacyo bimaze udafite ubuzima bwiza utishima ubundi ayo mafaranga barayaguhemba bamaze n'imyaka myinshi bayaguhemba pe wakoze ayo mafatayimu utaruhuka neza ku gihe ariko se urishimye utabonera umwanya urubyaro utabonera umwanya umuryango ariko se mu by'ukuri iyo imyaka yose ubikoze urishimye uyu munsi wa none mu bindi bintu bitera umutima nk'uko nakubwiraga harimo kuba umuntu afite akazi kenshi akora gatuma ahora ari ahantu hamwe yicaye ahantu hamwe ariko ugasanga aho kugira ngo afate umwanya ajye gukora siporo kuko siporo buririnda umutima
ahubwo ugasanga ari kuvuga ngo reka nkomeze nicare hano masaha yose ngo baze kumpemba menshi ariko bikazarangira uyifushe n'utara nishimye kuko siporo buri ifite ukuntu ituma uruhuka mu mutwe ukumvura nishimye no wanagira ngo uraruhutse ni mu mayoga kubera za stress ufite no kutitekereza neza ni tabi ibyo ngibyo nabyo ni ibyongera ibyago by'umutima ariko byo byose bikahita bigaruka kuri ka kazi na ya lifestyle tubayeho ya buri munsi cyo gushaka ngo gukora cyane ikindi kinyuma cy'ambere batubeshye ko gukora cyangwa sakazi ariko gatuma tugira ubuzima bwiza icyo ni ikinyuma batubwiye twese ni nako tuzi ni nako tubwira abana bacu ni nako tubwira inshuti zacu tuzigira inama atimani gukora akazi niko gatuma ubuzima bumera neza ariko mu byukuri akazi ntabwo ariko gatuma ubuzima bumera neza ahubwo ubuzima bwiza butuma hakorwa akazi keza iyo uri muzima ukora akazi keza niyo mpamvu ugomba kubanza ukita ku magara yawe mbere na mbere ibi ngibi ntabwo ari ibintu ngiye nifumburi hari umuprofeseri wo muri Harvard bita Sean Acker umuprofeseri bita Sean Acker yavumbuye ikintu gitangaje mu minsi yashize yaje kuvumbura ikintu yise ngo ni happiness advantage ubushakashatsi bw'umuprofeseri bwagaragaje ko 75% y'akazi kanoze cyangwa se y'akazi kakorwa neza kakarangira kakagenda neza ati ni akazi ahari ntagara akazi kaba katewe n'uko ngo uwagakoze ngo ari umuhanga cyane ari umunyabwenge cyangwa se ngo ari umuntu ufite impano kugira ngo akazi kagende neza ahubwo ngo kugira ngo akazi 75% gakorwe neza n'uko uwagakoze aba yishimye ibyo bintu n'ubushakashatsi bwabigaragaje uyu munsi wa none akazi 75% gakorwa kugira ngo kabe success kagirweho neza ibintu bigende neza 75% kugira ngo gakorwe neza nuko wagakoze aba yishimye ntagaruka ariko abafite imana ihambaye kurusha abandi ntagaruka nanone aba ari umuhanga kurusha abandi ushobora kuba umuhanga ariko utishimye akazi ukagakora nabi ushobora kuba ufite imana ariko ukagukaza uri kugakora utishimye muri ako kanya ugasanga uri kugakora nabi ugasanga ariko umuntu wishimye ari kuza akarwana na kuko yishimye afite umutima mwiza agakomeza agerageza ugasanga ibintu biri buze gukorwa neza unagire ngo uwo muntu akurusha imana cyangwa n'ubwenge kubera yishimye ndetse ubwo bushakashatsi bwe bukomeza bugaragaza ko iyo umuntu yishimye ubwenge bwese cyangwa se igipimo cy'ubwenge bwe muri ako kanya kirazamuka iyo umuntu yishimye ubwenge bwe buri kuzamuka ndetse nanone niho n'umusaruro abasha kuwutanga buri umuntu yishimye atanga umusaruro uzarebe nawe iyo umeze neza wishimye bumva n'ibintu by'abandi wazo ukabibakorera ku buntu ukigendera uvuga ati nugufasha wishimye nanone ngo iyo wishimye nibwo revo ya creativity muri wewe cyangwa se yo guhanga udushya no kuba watekereza ikindi kintu gishya wakora nibwo ibyo byose biza iyo wishimye nta munabi kuko iyo umuntu atishimye stress izo mvune z'umurimo kutaruhuka neza izo hangover za buri munsi amayoga n'ibitabi ibyo byose bituma utagira ubwenge bwawe bukugabanuka ugira creativity ntunatanga umusaruro kandi ufite impano ufite n'ubwenge noneho by'umwihariko utanishimiye ibyishimo mbere na mbere mpamvu nakomeje kwibanda ku byishimo ibyo byishimo ubushakashatsi bunagaragaza ko ibyishimo ngo bituma uramba ukazamara imyaka myinshi ku isi ikindi iyo wishimye kubona amafaranga menshi kurushaho iyo ugerageje kwirema mu muco wo kuvuga ngo ubuzima ngomba kubamo nishimye ni nabwo ubasha kubona amafaranga menshi kurusha abantu babaho bafite umunabi batishimye bose batishimiye ibyo bakora bavuga ngo bazishime ejo ngo ibizima nibugenda neza kurusha gusanga weho wishimye ukorera n'amafaranga menshi kubarusha ukazanarama kubarusha cyo ngibyo ntabwo ari inkuru mbarirano cyangwa se ari ibintu by'ibihimbano umuntu wese uhugerageza guhora yishimye uhora yisekera agerageza kubona ubuzima mu cyerekezo cyiza gusa muri hari abantu babona ubuzima mu cyerekezo cyiza ibintu byose akabibona neza haba hari n'uri kumwinjirira ari kumubangamira akavuga ati bari wabona afite ibibazo reka mbe muritse naruhuka azaza nsaba imbabazi ugasanga nyine ubuzima ugerageza kubona mu buryo bwiza abantu nk'abo ngabo ngo bararama babona amafaranga ubuzima bwabo bunagenda neza cyane ariko ngo babantu bahora babona ibibi ikintu cyose akakibonamo ikibi ugasanga yishimye ubuzima bwabo ngo ntabwo bakunze kuramba ndetse ngo iterambere ryabo ntabwo rikunze no kugera imbere cyane uri make muri kano kanya impamvu nakubwira ijambo turi kwiga ku ijambo ngo kwishima kwishima ntabwo ari ikintu cyoroshye kwishima ni ikintu ugomba kubyuka cyangwa se uyu munsi wamara kunyumva ukavuga ati ngiye kubigira inshingano zanjye kugira ngo nishime ntabwo ari inshingano za boss wawe kugira ngo akongeze ngo wishime ntabwo ari inshingano z'umugore wawe ngo hari uburyo agomba kugufata kugira ngo wishime ntabwo ari inshingano z'abana bawe ngo bagushimishe ni inshingano zawe kuweho ku giti cyawe ugomba kwishakamo ibyishimo ukishima babishaka batabishaka ukaba wumva ko wishimye ukishima pe ibyo ngibyo iyo bikoze ukishima n'abandi bose uri kubagirira neza kuko nawe ubwawe uri kwigirira neza iyo wishimye
ubigirira n'ubuzima bwawe. Ikindi kintu ugomba kwikuramo, ibaze ko ari abantu usanga mu minsi y'akazi kose batishimye, yabona kuwa gatanu hageze ukabona atangiye guseka ngo ndishimye. Ibyo bintu ngo ni bibi cyane, ni iby'abanyantege nke. Uba ugomba guhera ku wa mbere wishimye mu kazi kawe, ukahazana ibyishimo, abo mukorana ukabazanamo ibyishimo, mbega ukagerageza akazi kawe ukora nubwo utagakunze, kugakunda no gukazanamo ibyishimo, ku buryo iminsi yose y'icyumweru uba wishimye. Nka wa munsi iyo bakubwiye ngo ejo ntabwo uzakora, ukuntu wishima ugahora wishimye gutyo kubwi ineza y'ubuzima bwawe. Impamvu ngo abantu benshi bakomeje kurwara imitima nuko bavunwa n'akazi bakora badakunze, bakagukora badafitemo ibyishimo, bafite stress n'umunabi, ugasanga nta kindi biri kongera n'ibyago byo kurwara imitima no kutazarama kuri isi. Umunsi wa none ngo kugira ngo wishime ikintu wakora ni iki? Ntabwo kwishima ari ibintu byoroshye, ni amahitamo ufata ukamera umufasha icyemezo ukavuga ati ngiye kwishima. Ni nk'indi business yose wajyamo ukavuga ati ngiye kwishima. Uyu munsi wa none impamvu abantu batishimye cyangwa se ubuzima bwabo butari kugenda neza ni ukubera ko batibuka ijambo ryavuzwe na Buddha. Hashize imyaka irenga 2000, Buddha avuze ijambo, ariko iryo jambo natwe uyu munsi wa none twagenderaho cyangwa se twajya twibuka. Impamvu tubayeho tutishimye, impamvu tubayeho dukora ibintu bitameze neza, ni uko dukeka ko dufite igihe. Niyo mpamvu tubayeho tutishimye, tunafata ubuzima bwacu nabi, kuko dukeka ko dufite igihe. Cyangwa se impamvu ugikora akazi utishimye, utavuga ati rekana n'akareka njye gukora kandi, ni ukumva ko ugifite igihe. Impamvu urubyiruko ruri kwiyandarika, ruri gukora ibyo rushaka uyu munsi wa none, ni uko ruzi ko rufite igihe. Avuga ngo ndacyari mu myaka 20, ndacyari muto, ndacyafite igihe, ntaribi nzaba biga ibindi, kuko n'abandi utantaga barabigeraho. Ikintu kiri gutuma twese twangiza ibintu ni uko dukeka ko dufite igihe. Buddha niwe wavuze ati impamvu ibintu byose bitagenda neza cyangwa se mutishimye, nuko muzi ko mufite igihe. Uvuga ngo reka mbe mvunika, reka mbe nkora ibi ngibi, ariko nanjye hari igihe kizagera nkishima. Ugakomeza iminsi yicuma ugera ku bintu bigiye bitandukanye, ariko ukarinda usaza nka Claude twahereyo, ukarinda upfa utishimye, ugasaza uri mu rusengero uvuga ngo reka nisabire ijuru wenda nzishima ngeze mu ijuru, ngo ntaheza hisi. Ariko Imana ntabwo yatuzanye ku isi kugira ngo tubeho turi mu mibabaro, ngo ntaheza hisi twiganyira. Oya, yatuzanye ngo twishimire impano y'ubuzima. Buri Imana yaduhaye impano y'ubuzima, ntabwo yaduhaye rero ngo tuze kubabarira ku isi. Yaduhaye ubwo Imana kugira ngo tuyishimire buri munsi, tuzajya tubyuka ukabona ubuzima bufite. Ucyo uvuga ati ndashima Imana yampaye impano, unezerwe. Ibyo nabyo binezeza Imana, ibona ushimira bwa buzima yaguhaye, kurusha guhora wiganyira uvuga ngo ntaheza hisi, ku isi iri iwacu, ibiki n'ibiki, amaganya nk'ayo. Umeze mbega nk'aho Imana yagufashe ikagushyira muri gereza ikagufungirana, ari nk'igihano yaguhaye. Ariko Imana yatuzanye ku isi dukunze kugira ngo twishimire ubuzima. Guhera uyu munsi rero nta gihe ufite nk'uko Buddha yabivuze, igihe ufite n'uyu munsi tangira wishime, tutangira wite ku buzima bwawe. Reka mbabwire ngo ibuka aho hasi ko hari ahantu handitse ngo subscribe, uhakande ndetse ukore share, ukande na like, utange n'igitekerezo muri comment cy'icyo ubutaha twazaganiraho. Ciao ciao.